Izajya ikuzimana ari uko uje kureba isimbi. Buri munsi bayakuzimanye. Nawe rero biragaragara ko utakinyizera. Kose Cyusa kwemera ko twari turi kuganira. Oya, reka ngusobanurire ikibazo gihari, reka ngusobanurire icyo twaganiragaho. Urabona Isimbi yari yaragiye ava muri uru rugo. Kandi mukanyumbwiye yuko akimwaganira. Oya, twaganiriye ariko ibintu bisanzwe. None nashaka kumubaza, ese yari yaragiye he? Koci yafashe umwanzuro ajya kwa Sylvie ngo we na Sylvie baganire ku muti cyangwa se ku bibazo byababayeho hagati ya Sylvie na Kanyana. Kanyana rero nk'uko mubizi, Kanyana yamenye yuko uyu koci cyangwa se uyu Sylvie akunda cyangwa se ari gukunda uriya Rurangirwa ari musaza wa Iribagiza. Akimara kubimenya rero yahise yishyiramo yuko uyu mukobwa yamutwariye umugabo. Rero siteguye kumubabarira kuko nawe agomba gukoresha uko ashoboye, akaba yanabyica cyangwa se umubano wabo akaba yawutandukanya. Ikintu ushobora kwibaza, se Rurangirwa arakora iki kumva abakobwa babiri bagiye kumwicanira? Kandi ikindi, uyu Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo njye ntabwo nari mbizi yuko nawe amukunda, gusa yajyaga ambwira yuko hari umuhungu akunda, ariko ntabwo yajyaga ambwira izina cyangwa se ambwire ngo asa gutya, anyereke ifoto ye cyangwa se ambwire amazina ye. Ibyo ngibyo rero njyewe ntabwo ari byo nashingiraho ndekura, siniteguye kumurekura. Uriya musore nzakomeza mukunde. Uyu Sylvie rero niko yakomeje abibwira koci. Koci aramubwira ngo ariko dushobora gushaka ubundi buryo, bwo kuba twaganiramo tugakemura ibibazo. Sylvie aramubwira ngo yaramborotse. Nivuga kumuboroka ni nko kumuboroka ku buryo adashobora kumuhamagara. Sylvie ntabwo ashobora guhamagara Kanyana ngo bikunde kuko Kanyana yamufashe nk'umwanzi we aranamuboroka. Koci rero situzi uburyo araza kwitwaramo, ariko Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo muri inshuti ye genda umwigishe. Koci aramubwira ati namwigisha, ariko yishyizemo ko wamutwariye umugabo, yishyizemo yuko umwanga umubano we n'uriya Rurangirwa wawishe, ariko aramubwira ngo njyewe nta ruhare nabigizemo. Rurangirwa twese twamubwiye ko tumukunda, arangije ahitamo umuntu umwe, aba ari njyewe ahitamo Sylvie. Sinumvisha rero impamvu njyewe bishobora kumbera ikibazo. Koci nawe aramubwira ati nta kibazo, kandi koko nanjye ndi kumva agahinda kawe, urababaje, urababaye kumva umuntu baraguhisemo none bakaba bagiye kubiguhohora. Ese Kanyana ko yabibwiye mama we, mama akamubwira ngo namuzane ubwo bugoryi ngo natuze, kuko Kanyana yavugaga ngo ngagiye no kugenda ngave muri rugo ngo ko ari kubona nta cyiza ari gukurayo. Mama we rero yamubwiye ngo ceceka natuze, ibyo ngibyo by'abakobwa byihorere, byo vuga ngo yakunze umusore, kuko uriya musore yakunze n'ubundi ntabwo yamubwiye ko amukunda, yihitiyemo, ntabwo rero agomba kwica amahitamo y'abandi bantu. Ese uyu musore we amenye yuko bano bakobwa bagiye kumwicanira yabigenza gute? Ese ubundi we yaba ari aho ngaho atarabimenya? Ese kubera iki yihoreye uyu Kanyana namusubize basi ngo Kanyana amenye no neza ko batamukunda, abe akuyemo akarenge ke, agakomeza amwizeza ibitangaza yuko wenda ashobora nawe kuba amukunda cyangwa se hari andi mahirwe. Rero ibi ngibi ni ikosa ryabaye uyu musore yakoze, none biri gutuma bano bakobwa bagiye gupfa ubusa. Mama Kanyana yaje ajya mu cyumba cya Rugema. Rugema avuye koga asangamo mama Kanyana, aramubwira ati nanjye ndi umugore wawe wa kabiri, nanjye rero ugomba kureka tukabyarana. Uyu nguyu Rugema yavuze ati mfite undi mugore, kandi uriya Mukanambara abimenye yakwica byaba nabi, rero ugomba kuva muri iki cyumba ukagenda. Uyu nguyu mama Kanyana ahita avuga ngo mfite amabanga yawe menshi yuko wagize uruhare mu icwa ry'ababyeyi ba Iribagiza, rero nshobora kubivuga kuri polisi bakagufunga. Uyu Rugema agira ubwoba, aramusaba imbabazi, aramubwira ngo ibyo bintu ntiyongere kubivuga. Arangije aramubwira ati rero niba udashaka ko nongera kubivuga ugomba kureka tukabyarana. Uyu Rugema rero yahise amubeshya aramubwira ati ngagenda ndabimenye, ngomba gukoresha uko nshoboye tukazapanga uburyo twabyarana. Ariko mama Kanyana arabyanga, ariko aza kubyemera. Arangije kubyemera arasohoka, ari gusohoka ahita yumva umuntu ukomanze. Ese uyu muntu ukomanze ninde? Ni Mukantambara, ni Fabiola, ninde? Turi kubona yuko uyu muntu bose bahise bikanga, basa nkaho batamuzi kandi banamutinyemo. Ese biragenda gute? Biraherera hehe? Ese baritwara gute nibasanga ari Mukantambara? Ese mama Kanyana aritwara gute? Ese Rugema we aritwara gute? Rugema ifite ibindi bibazo, rero ibibazo by'aba bagore nabyo byikubisemo yababara cyane. Niyo mpamvu Rugema yatujije cyane. Ese biraherera hehe? Mukore sabone. Koci yafashe umwanzuro ajya kwa Sylvie ngo we na Sylvie baganire ku muti cyangwa se ku bibazo byababayeho hagati ya Sylvie na Kanyana. Kanyana rero nk'uko mubizi, Kanyana yamenye yuko uyu koci cyangwa se uyu Sylvie akunda cyangwa se ari gukunda uriya Rurangirwa ari musaza wa Iribagiza. Akimara kubimenya rero yahise yishyiramo yuko uyu mukobwa yamutwariye umugabo. Rero siteguye kumubabarira kuko nawe agomba gukoresha uko ashoboye, akaba yanabyica cyangwa se umubano wabo akaba yawutandukanya. Ikintu ushobora kwibaza, se Rurangirwa arakora iki kumva abakobwa babiri bagiye kumwicanira? Kandi ikindi, uyu Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo njye ntabwo nari mbizi yuko nawe amukunda, gusa yajyaga ambwira yuko hari umuhungu akunda, ariko ntabwo yajyaga ambwira izina cyangwa se ambwire ngo asa gutya, anyereke ifoto ye cyangwa se ambwire amazina ye. Ibyo ngibyo rero njyewe ntabwo ari byo nashingiraho ndekura, siniteguye kumurekura, uriya musore nzakomeza mukunde. Uyu Sylvie rero niko yakomeje abibwira koci. Koci aramubwira ngo ariko dushobora gushaka ubundi buryo bwo kuba twaganiramo tugakemura ibibazo. Sylvie aramubwira ngo yaramborotse. Nivuga kumuboroka ni nko kumuboroka ku buryo adashobora kumuhamagara. Sylvie ntabwo ashobora guhamagara Kanyana ngo bikunde, kuko Kanyana yamufashe nk'umwanzi we aranamuboroka. Koci rero situzi uburyo araza kwitwaramo, ariko Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo muri inshuti ye genda umwigishe. Koci aramubwira ati namwigisha, ariko yishyizemo ko wamutwariye umugabo, yishyizemo yuko umwanga umubano nuriya Rurangirwa wawishe, ariko aramubwira ngo njyewe nta ruhare nabigizemo. Rurangirwa twese twamubwiye ko tumukunda, arangije ahitamo umuntu umwe, aba ari njyewe ahitamo Sylvie. Sinumvisha rero impamvu njyewe bishobora kumbera ikibazo. Koci nawe aramubwira ati nta kibazo, kandi koko nanjye ndi kumva agahinda kawe, urababaje, urababaye kumva umuntu baraguhisemo none bakaba bagiye kubiguhohora. Ese Kanyana ko yabibwiye mama we, mama akamubwira ngo namuzane ubwo bugoryi ngo natuze, kuko Kanyana yavugaga ngo ngagiye no kugenda ngave muri rugo ngo ko ari kubona nta cyiza ari gukurayo. Mama we rero yamubwiye ngo ceceka natuze, ibyo ngibyo by'abakobwa byihorere, byo vuga ngo yakunze umusore, kuko uriya musore yakunze n'ubundi ntabwo yamubwiye ko amukunda, yihitiyemo, ntago rero agomba kwica amahitamo y'abandi bantu. Ese uyu musore we amenye yuko bano bakobwa bagiye kumwicanira yabigenza gute? Ese ubundi we yaba ari aho ngaho atarabimenya? Ese kubera iki yihoreye uyu Kanyana namusubize basi ngo Kanyana amenye no neza ko batamukunda, abe akuyemo akarenge ke, agakomeza amwizeza ibitangaza yuko wenda ashobora nawe kuba amukunda cyangwa se hari andi mahirwe. Rero ibi ngibi ni ikosa ryabaye uyu musore yakoze, none biri gutuma bano bakobwa bagiye gupfa ubusa. Mama Kanyana yaje ajya mu cyumba cya Rugema. Rugema avuye koga asangamo mama Kanyana, aramubwira ati nanjye ndi umugore wawe wa kabiri, nanjye rero ugomba kureka tukabyarana. Uyu nguyu Rugema yavuze ati mfite undi mugore, kandi uriya Mukantambara bimenye yakwica, byaba nabi. Rero ugomba kuva muri iki cyumba ukagenda. Uyu nguyu mama Kanyana ahita avuga ngo mfite amabanga yawe menshi yuko wagize uruhare mu icwa ry'ababyeyi bari bagiza, rero nshobora kubivuga kuri polisi bakagufunga. Uyu Rugema agira ubwoba, aramusaba imbabazi, aramubwira ngo ibyo bintu ntiyongere kubivuga. Arangije aramubwira ati rero niba udashaka ko nongera kubivuga ugomba kureka tukabyarana. Uyu Rugema rero yahise amubeshya, aramubwira ati ngagenda ndabimenye, ngomba gukoresha uko nshoboye tukazapanga uburyo twabyarana. Ariko mama Kanyana arabyanga, ariko aza kubyemera. Arangije kubyemera arasohoka, ari gusohoka ahita yumva umuntu ukomanze. Ese uyu muntu ukomanze ninde? Ni Mukantambara, ni Fabiola, ninde? Turi kubona yuko uyu muntu bose bahise bikanga, basa nkaho batamuzi kandi banamutinyemo. Ese biragenda gute? Biraherera hehe? Ese baritwara gute nibasanga ari Mukantambara? Ese mama Kanyana aritwara gute? Ese Rugema we aritwara gute? Rugema ifite ibindi bibazo, rero ibibazo by'aba bagore nabyo byikubisemo yababara cyane. Niyo mpamvu Rugema yatujije cyane. Ese biraherera hehe? Mukore sabone. Koci yafashe umwanzuro ajya kwa Sylvie ngo we na Sylvie baganire ku muti cyangwa se ku bibazo byababayeho hagati ya Sylvie na Kanyana. Kanyana rero nk'uko mubizi, Kanyana yamenye yuko uyu koci cyangwa se uyu Sylvie akunda cyangwa se ari gukunda uriya Rurangirwa ari musaza wa Iribagiza. Akimara kubimenya rero yahise yishyiramo yuko uyu mukobwa yamutwariye umugabo. Rero siteguye kumubabarira kuko nawe agomba gukoresha uko ashoboye, akaba yanabyica cyangwa se umubano wabo akaba yawutandukanya. Ikintu ushobora kwibaza, se Rurangirwa arakora iki kumva abakobwa babiri bagiye kumwicanira? Kandi ikindi, uyu Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo njye ntabwo nari mbizi yuko nawe amukunda, gusa yajyaga ambwira yuko hari umuhungu akunda, ariko ntabwo yajyaga ambwira izina cyangwa se ambwire ngo asa gutya, anyereke ifoto ye cyangwa se ambwire amazina ye. Ibyo ngibyo rero njyewe ntabwo ari byo nashingiraho ndekura, siniteguye kumurekura, uriya musore nzakomeza mukunde. Uyu Sylvie rero niko yakomeje abibwira koci. Koci aramubwira ngo ariko dushobora gushaka ubundi buryo bwo kuba twaganiramo tugakemura ibibazo. Sylvie aramubwira ngo yaramborotse, nivuga kumuboroka ni nko kumuboroka ku buryo adashobora kumuhamagara. Sylvie ntabwo ashobora guhamagara Kanyana ngo bikunde kuko Kanyana yamufashe nk'umwanzi we aranamuboroka. Koci rero situzi uburyo araza kwitwaramo, ariko Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo muri inshuti ye genda umwigishe. Koci aramubwira ati namwigisha, ariko yishyizemo ko wamutwariye umugabo, yishyizemo yuko umwanga umubano nuriya Rurangirwa wawishe, ariko aramubwira ngo njyewe nta ruhare nabigizemo, Rurangirwa twese twamubwiye ko tumukunda. Arangije ahitamo umuntu umwe, aba ari njyewe ahitamo Sylvie. Sinumvisha rero impamvu njyewe bishobora kumbera ikibazo. Koci nawe aramubwira ati nta kibazo, kandi koko nanjye ndi kumva agahinda kawe, urababaje, urababaye kumva umuntu barawisemo none bakaba bagiye kubiguhohora. Ese Kanyana ko yabibwiye mama we, mama akamubwira ngo namuzane ubwo bugoryi ngo natuze, kuko Kanyana yavugaga ngo ngagiye no kugenda ngave muri rugo ngo ko ari kubona nta cyiza ari gukurayo. Mama we rero yamubwiye ngo ceceka natuze, ibyo ngibyo by'abakobwa byihorere, byo vuga ngo yakunze umusore, kuko uriya musore yakunze n'ubundi ntabwo yamubwiye ko amukunda, yihitiyemo, ntago rero agomba kwica amahitamo y'abandi bantu. Ese uyu musore we amenye yuko bano bakobwa bagiye kumwicanira yabigenza gute? Ese ubundi we yaba ari aho ngaho atarabimenya? Ese kubera iki yihoreye uyu Kanyana namusubize basi? Ngo Kanyana amenye no neza ko batamukunda, abe akuyemo akarenge ke, agakomeza amwizeza ibitangaza yuko wenda ashobora nawe kuba amukunda cyangwa se hari andi mahirwe. Rero ibi ngibi ni ikosa ryabaye uyu musore yakoze, none biri gutuma bano bakobwa bagiye gupfa ubusa. Mama Kanyana yaje ajya mu cyumba cya Rugema. Rugema avuye koga asangamo Mama Kanyana, aramubwira ati nanjye ndi umugore wawe wa kabiri, nanjye rero ugomba kureka tukabyarana. Uyu nguyu Rugema yavuze ati mfite undi mugore kandi uriya Mukanambara abimenye yakwica byaba nabi, rero ugomba kuva muri iki cyumba ukagenda. Uyu nguyu Mama Kanyana ahita avuga ngo mfite amabanga yawe menshi yuko wagize uruhare mu icwa ry'ababyeyi bari bagiza, rero nshobora kubivuga kuri polisi bakagufunga. Uyu Rugema agira ubwoba, aramusaba imbabazi, aramubwira ngo ibyo bintu ntiyongere kubivuga. Arangije aramubwira ati rero niba udashaka ko nongera kubivuga ugomba kureka tukabyarana. Uyu Rugema rero yahise amubeshya, aramubwira ati ngagenda ndabimenye, ngomba gukoresha uko nshoboye tukazapanga uburyo twabyarana. Ariko Mama Kanyana arabyanga, ariko aza kubyemera. Arangije kubyemera arasohoka, ari gusohoka ahita yumva umuntu ukomanze. Ese uyu muntu ukomanze ninde? Ni Mukanambara, ni Fabiola, ninde? Turi kubona yuko uyu muntu bose bahise bikanga, basa nkaho batamuzi kandi banamutinyemo. Ese biragenda gute? Biraherera hehe? Ese baritwara gute nibasanga ari Mukanambara? Ese Mama Kanyana aritwara gute? Ese Rugema we aritwara gute? Rugema ifite ibindi bibazo, rero ibibazo by'aba bagore nabyo byikubisemo yababara cyane. Niyo mpamvu Rugema yatujije cyane. Ese biraherera hehe? Mukore sabone. Koci yafashe umwanzuro ajya kwa Sylvie ngo we na Sylvie baganire ku muti cyangwa se ku bibazo byababayeho hagati ya Sylvie na Kanyana. Kanyana rero nk'uko mubizi, Kanyana yamenye yuko uyu koci cyangwa se uyu Sylvie akunda cyangwa se ari gukunda uriya Rurangirwa ari musaza wa Iribagiza. Akimara kubimenya rero yahise yishyiramo yuko uyu mukobwa yamutwariye umugabo. Rero siteguye kumubabarira kuko nawe agomba gukoresha uko ashoboye, akaba yanabyica cyangwa se umubano wabo akaba yawutandukanya. Ikintu ushobora kwibaza, se Rurangirwa arakora iki kumva abakobwa babiri bagiye kumwicanira? Kandi ikindi, uyu Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo njye ntabwo nari mbizi yuko nawe amukunda, gusa yajyaga ambwira yuko hari umuhungu akunda, ariko ntabwo yajyaga ambwira izina cyangwa se ambwire ngo asa gutya, anyereke ifoto ye cyangwa se ambwire amazina ye. Ibyo ngibyo rero njyewe ntabwo ari byo nashingiraho ndekura, siniteguye kumurekura. Uriya musore nzakomeza mukunde. Uyu Sylvie rero niko yakomeje abibwira koci. Koci aramubwira ngo ariko dushobora gushaka ubundi buryo bwo kuba twaganiramo tugakemura ibibazo. Sylvie aramubwira ngo yaramborotse, nivuga kumuboroka ni nko kumuboroka ku buryo adashobora kumuhamagara. Sylvie ntabwo ashobora guhamagara Kanyana ngo bikunde kuko Kanyana yamufashe nk'umwanzi we aranamuboroka. Koci rero situzi uburyo araza kwitwaramo, ariko Sylvie yabwiye koci aramubwira ngo muri inshuti ye genda umwigishe. Koci aramubwira ati namwigisha, ariko yishyizemo ko wamutwariye umugabo, yishyizemo yuko umwanga umubano n'uriya Rurangirwa wawishe, ariko aramubwira ngo njyewe nta ruhare nabigizemo. Rurangirwa twese twamubwiye ko tumukunda, arangije ahitamo umuntu umwe, aba ari njyewe ahitamo Sylvie. Sinumvisha rero impamvu njyewe bishobora kumbera ikibazo. Koci nawe aramubwira ati nta kibazo, kandi koko nanjye ndi kumva agahinda kawe, urababaje, urababaye kumva umuntu barawisemo none bakaba bagiye Kubiguhohora. Ese Kanyana ko yabibwiye mama we, mama akamubwira ngo namuzane ubwo bugoryi ngo natuze, kuko Kanyana yavugaga ngo ngagiye no kugenda ngo ave muri rugo, ngo ko ari kubona nta cyiza ari gukurayo. Mama we rero yamubwiye ngo ceceka natuze, ibyo ngibyo by'abakobwa byihorere, byo vuga ngo yakunze umusore, kuko uriya musore yakunze n'ubundi ntabwo yamubwiye ko amukunda, yihitiyemo, ntabwo rero agomba kwica amahitamo y'abandi bantu. Ese uyu musore we amenye yuko bano bakobwa bagiye kumwicanira yabigenza gute? Ese ubundi we yaba ari aho ngaho atarabimenya? Ese kubera iki yihoreye uyu Kanyana ntamusubize basi ngo Kanyana amenye no neza ko batamukunda, abe akuyemo akarenge ke, agakomeza amwizeza ibitangaza yuko wenda ashobora nawe kuba amukunda cyangwa se hari andi mahirwe. Rero ibi ngibi ni ikosa ryabaye uyu musore yakoze, none biri gutuma bano bakobwa bagiye gupfa ubusa. Mama Kanyana yaje ajya mu cyumba cya Rugema. Rugema avuye koga asangamo mama Kanyana, aramubwira ati nanjye ndi umugore wawe wa kabiri, nanjye rero ugomba kureka tukabyarana. Uyu nguyu Rugema yavuze ati mfite undi mugore kandi uriya Mukanambara abimenye yakwica byaba nabi, rero ugomba kuva muri iki cyumba ukagenda. Uyu nguyu mama Kanyana ahita avuga ngo mfite amabanga yawe menshi yuko wagize uruhare mu icwa ry'ababyeyi bari bagiza, rero nshobora kubivuga kuri polisi bakagufunga. Uyu Rugema agira ubwoba, aramusaba imbabazi, aramubwira ngo ibyo bintu ntiyongere kubivuga. Arangije aramubwira ati rero niba udashaka ko nongera kubivuga ugomba kureka tukabyarana. Uyu Rugema rero yahise amubeshya, aramubwira ati ngagenda ndabimenye, ngomba gukoresha uko nshoboye tukazapanga uburyo twabyarana. Ariko mama Kanyana arabyanga, ariko aza kubyemera. Arangije kubyemera arasohoka, ari gusohoka ahita yumva umuntu ukomanze. Ese uyu muntu ukomanze ninde? Ni Mukanambara, ni Fabiola, ninde? Turi kubona yuko uyu muntu bose bahise bikanga, basa nkaho batamuzi kandi banamutinyemo. Ese biragenda gute? Biraherera hehe? Ese baritwara gute nibasanga ari Mukanambara? Ese mama Kanyana aritwara gute? Ese Rugema we aritwara gute? Rugema ifite ibindi bibazo, rero ibibazo by'aba bagore nabyo byikubisemo yababara cyane, niyo mpamvu Rugema yatujije cyane. Ese biraherera hehe? Mukore sabone.